Ipapayi ni urubuto rukomoka muri Amerika y'Epfo, by'umwihariko mu gihugu cya Mexique. Ipapayi yatangiye guhingwa muri Afurika izanywe n'abakoloni mu kinyejana cya 17. Gusa ariko ntabwo tugiye kwibanda ku nkomoko y'ipapayi n'uburyo yakwiriye muri Afurika, ahubwo icy'ingenzi ni uko wamenya ko uru rubuto rufite akamaro gakomeye mu mubiri w'umuntu, byaba na ngombwa ukamenya amakuru y'ibanze ku buryo ihingwamo n'uko yera. Uru ni urubuto rufite akamaro gatangaje cyane, ndetse abenshi ntibatinya kurugereranya na farumasi bitewe n'uko ari umuti ukomeye cyane w'indwara zitandukanye. Kubera vitamine A, C na E ziba mu ipapayi, umuntu wihatiye kurya ipapayi ntabwo arwara kanseri y'urura runini n'izindi ndwara zibasira amara. Ipapayi kandi ni umuti mwiza ufasha urura mu igogorwa ry'ibiryo, cyane cyane ku bantu bakunze guhura n'ikibazo cyo kwituma bibagoye. Nanone kandi intungamubiri ziboneka mu ipapayi zigira uruhare rukomeye mu gukiza tumwe mu dusebe tuboneka mu nzira y'ibiryo. Kurya ipapayi birakenewe ku bantu baribwa mu nda n'abafite ibisebe byo mu mara, kutituma neza ndetse no kuri ba bandi baribwa n'umugongo. Byumvikane neza ko kurya ipapayi ari ingirakamaro. Ushobora rero kwibaza byinshi ku bijyanye n'uko ipapayi ihingwa ndetse n'uko yera. Aya makuru nayo urayakeneye. Ipapayi ikunda ikirere gishyuha ku kigero kiringaniye, ku butumburuke bugera kuri metero 1650. Ikunda kandi ikirere kirangwamo izuba, ariko ntabwo yihanganira imiyaga. Ipapayi ikunda ubutaka bworoshye, bufite ifumbire kandi burimo amazi. Ni urubuto rukwirakwizwa hakoreshejwe uburyo bwo gutera imbuto. Umwobo uterwamo urubuto rw'ipapayi wakagombye kugira nibura uburebure n'ubugari bwa santimetero 50. Hagati y'urubuto n'urundi hagomba kugaragaramo intera ingana na metero 2, ibi bigakorwa no hagati y'umurongo n'undi. Ku bijyanye n'imyerere yayo, ipapayi itangira gutanga umusaruro imaze igihe kigera ku mezi 10, igatanga umusaruro ushimishije mu myaka 3 ya mbere ihinzwe. Ishobora gutanga amapapayi abarirwa hagati ya 50 na 60 ku mwaka. Ubwo ukeneye umubare munini w'amapapayi atera imbuto nyinshi ku buso bugari.